manumvise isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Njye mbabajwe nkabwirwa yibera mu kabari, ayo bamuhembye yose ayamarira mu nzoga, kandi abyara buri mwaka yujuje indahekana. Mbabajwe n'ibyo bibondo biziza ubusinzi bwawe. Nkabwirwa we wari umusore mwiza w'imfura, none inzoga zagutwaye umutima. Nkabwirwa ntugira kabiri ku kazi, uyu munsi wakoze ejo bakwirukanye. Kubera iki? Kubera inzoga. Amenyo yagushize mu kanwa, uzira amacupa mu kabari, wirirwa mu kabari ugakararamo. Umugore wawe mwiza waramumugaje, umukubita igitondo ukamukubita umugoroba. Wamukuye iwabo ari umwari, nta nkovu n'imwe afite. Nubwo wamumugaje rwose, ubumuga bwe niwe ushugurikira urugo. Amenya ubuzima n'imibereho y'abana, niwe utunze urugo wenyine kandi mwarabyaranye. Ntabwirwa utaha usaba inyama, nta n'ay'imiteja wasize mu nzu. Ufite imyenda hose, wihisha abantu bose. Naraguhanuye, narakubwirije, ariko wanze kumva. Ntabwirwa urambabaje, upfuye uhagaze. Ntabwirwa yo, ntabwirwa ntabwo ari wowe gusa umbabaje, mbabajwe na bene wacu bameze nkawe. Manumva isengesho ryanjye, manumva isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Manumva isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Mbabajwe na nyiravubi wahukana buri munsi, amahane ya nyiravubi yananije abagabo. Ntiyemera gukosorwa, yabaye inyangaguhanwa. Iyo ufashe iy'ibumoso yifatira iy'iburyo. Ikibazo gikomeye ugira nyiravubi, nuko utemera gukosorwa. Ntabwo wemera icyaha cyawe, uri inyangaguhanwa. Wagonganishije abantu bose. Kuva wagera muri iyo quartier, umaze guteranya abayituyemo bose. Wasanze Marita na Mariya ari inshuti, none barebana y'ingwe. Kuva wagera kuri ako kazi, wahateje imvururu. Sosi na Toti bari inshuti, none ubu bahindutse abanzi. Ibyo byose ni wowe. Usigaye wibana wenyine nyiravubi, urananiranye. Twatwana tudupfubye waraturira tumara, none twaraguhunze kandi ari wowe shangazi basigaranye. Shangazi umaze kunanirana, wananiye abagabo 5, none n'amahoro nawe muratanye. Birakabije shangazi. Muri buri rugo uhasiga abantu, wicisha umugabiza. Abo wibyariye ntubakunda. Nyiravubi ntabwo ari wowe gusa umbabaje, mbabajwe na bene wacu bameze nkawe. Mana umva isengesho ryanjye, reba agahinda kanjye. Manumva isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Manumva isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo nkwingingira nuko
Secyaro na Kecuru bicaye mu mazabira, urugo rwabo rwari rwiza none rurasenyutse. Kuva bagera mu mujyi nta mahoro bafite, inkumi zo muri vile ziserereje Kecuru. Kwa Secyaro rurashya ibintu biracika. Kecuru aratabaza avuga ngo twakundanye na Secyaro tukiri abana iwacu mu giturage, kandi icyo gihe twembi twarabakene. Ejo bundi tugira Imana tugwa ku kinombe cya Kolta, Imana iradusekera dusesekara Kigali, tuva ku bugari tujya ku mukeri n'ifiriti. Ejo bundi Secyaro ansaba gusubira iwacu mu giturage, ngo mukoze isoni mu bantu, ngo ndi umunyacyaro da. Yacuditse n'udukobwa tungana n'abana be ndetse n'abuzukuru. Mubaje iki cyampora, ati umubiri wanjye uramuhanda, sinisiga ngo noge ngo ndakecuye, ngo akeneye akajene, ibyo abivuga atijena. Naho ibyo gusangira ngo ndijije ku biyiko ikanya n'icyuma, ndetse muri resitora ngo entre na deseri byose mbirira icyarimwe, ngo bujiji bwanjye buramuyobeye. Secyaro ntabwo wavukanye ikiyiko, ntabwo wavukanye icyuma, ntabwo wavukanye ikanya. Nawe wabyigiye i Kigali, babarira Kecuru nibura ubimwigisha. Naho ibyo gutamba ngo ndamubabaza ngo akenda kwiyica, ngo ajya ibumoso nkajya iburyo, yajya imbere nkajya inyuma, ambujije amahoro ngo nsubire mu cyaro, kugira ngo arongore abajene bagezweho. Mbaye iwande Kecuru. Secyaro we, wari uzi ko twadufaranga usigira Kecuru twashyiriye mu bapfumu? Udufoto twawe mukiri abajene niyo turi, ya karuvati yawe y'ubururu hamwe n'ibipesu bya gositime mwakoranye mariage, byose biri ku mupfumu kugira ngo arebe ko wagarura umutima kuri we. Secyaro wakijijwe, Yesu akagukiza akakwezaho ibyaha byawe byose, mukongera kubana na Kecuru amahoro. Kecuru we, wavuye muri abo bapfumu ugakizwa ko ntacyo bazakugezaho. Ikimbabaje cyane nuko atari mwe gusa, ahubwo hari bene wacu benshi bameze nkamwe. Mana umva isengesho ryanjye, Mana reba agahinda kanjye, mbabarira unkirize bene wacu, Mwami wanjye. Mana umva isengesho ryanjye, Mana reba agahinda kanjye, icyo mwingingira nuko bene wacu bakizwa. Mana umva isengesho ryanjye, Mana reba agahinda kanjye, icyo mwingingira nuko bene wacu bakizwa. Fasha bene wacu abanyarwanda, Mwami Yesu. Oh! Mwami Yesu, fasha bene wacu abanyekongo bakizwe. Yesu, fasha bene wacu abarundi bakizwe.